Icyo navuga nyine ubuzima Dubai na bumeze neza, nta kibazo. Icyo navuga wenda kuri iki cyorezo, hano amakipe nyine akorera mu rugo, bashyizeho itegeko, hari programme bita Zoom, niyo abakinnyi bakoreraho imyitozo. Urumva baba ekipe muri groupe nyine bakwereka ama exercice mukora nyine, umuntu baba babona mwese kuri internet ko muri gukora, ushyiraho telefone nyine ubibona ko muri gukora na groupe mwese hamwe. Urumva yani nibaza ko ari ibyo ngibyo byo navuga nda ku buzima. Abantu urebye ni nka Dubai, ni mu mujyi niho bafunze, hano bagendamo gake ujya guhaha, amamoro niyo adafunguye ndibaza. Ya icyo navuga wenda kuri njyewe, icyo navuga kuri njyewe hano, ya ntago mbizi ariko kuri njyewe numva nashaka kongera kuhakina, numva nshaka guhindura ekipe kuko ekipe zirari nyinshi zinyifuza, nubwo wenda narabikonfirma amasezerano yanjye asigaje umwaka umwe, nsigaje umwaka umwe hano mu Rwanda. Icyo makumbuye, nkumbuye abashuti banjye, nkumbuye famili muri rusange. Urumva mu rugo ni mu rugo, mu rugo ni mu rugo. Icyo navuga wenda shampiyona mu Rwanda ikurikira ni shampiyona iba imeze neza, ariko nyine nubwo itari hejuru cyane, ariko ni shampiyona nkurikirana cyane, abakinnyi ni beza. Nawe ndumva ari ibyo ngibyo, ndumva ari ibyo ngibyo. Ubutumwa wenda nageneye Abanyarwanda ni uko wenda mwibi bihe turimo bakwirinda iki cyorezo, bakagendera ku mabwiriza ubuyobozi bw'igihugu bubabwira. Nicyo nibaza cyadufasha mwibi bihe turimo.